rero mu bigo bitandukanye saba kugira ngo umuntu ntega amatwi n'amagambo dusanzwe twumva kuko amagambo yose tubwirizwa aba ibintu byo kutwibutsa cyangwa se nk'ubuhuguzi kugira ngo dushobore kurushaho guhagarara mu masezerano cyangwa se kurushaho gukumbura iwacu kuko amagambo duhora twumva n'amagambo adukomeza abasha kutugorora kugira ngo aho umuntu aba wenda yenda kuguhabira cyangwa se gutakarira agarurwe n'ijambo ry'Imana. Niho kamaro k'amagambo y'Imana yandikiwe cyangwa se uko bukene uko bwije turushaho kuyumva. Impamvu ni ukugira ngo turusheho gutunganywa, ariko nizera ko buri muntu wese nyamara afite byinshi yumvise. Ariyo mpamvu ntabwo muzi turumva amagambo menshi, turumva amagambo makeya cyane, ariko ku banyamwuka, ku bana b'Imana nizera ko muri hangana mukayategera amatwi. Ijambo tugiye kumva uyu munsi rijambo kutubwira ngo gutegereza. Amina. Amen. Jambo gutegereza nge tugiye kuganira buhoro buhoro uyu munsi wa none, ibihe Imana yaduteguriye ko tubiganiriraho ni ibyo ngibyo, ari isaha cyangwa se dakika 30 n'umwe turi bukoreshe. Turaza gusoma ayo magambo yibanze mu gitabo ca Petero ya kabiri bice ni 3 umurongo wa mbere turageza kuri 15. Ari amagambo nshatse kugira ngo duhugurane cyangwa se dufashanye kumva uyu munsi wa none, kugira ngo turusheho guhagarara neza cyangwa se gukomeza gushikama mu byo twasezeranijwe. Bice 3 ndamwite muri kunyumva. Ibice 3 bya Petero ya kabiri umurongo wa mbere turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Bakundwa, uru ni rwandiko rwa kabiri mbandikiye muri zo zombi. Imigambi yanjye yari iyo gukangura imitima yanyu itarimo uburiganya, mbibutsa kugira ngo mwibuke amagambo yavuzwe kera n'abahanuzi bera, mwibuke n'itegeko ry'umwami ari we mukiza mwabwiwe n'intumwa zabatumweho. Mubanze kumenya iki yuko isi y'imperuka azaza abakobanyi bakobana bakurikiza irari ryabo, babaza bati isezerano ryo kuza kwe riri hehe? Ko uhereye aho basogokuruza basinziriye byose bihora uko byahoze, uhereye ku kuremwa kw'isi nuko biyibagiza nkana yuko ijuru ryahozeho. Uhereye kera kose isi yakuwe mu mazi ikazengurukwa nayo kubw'ijambo ry'Imana, aribyo byatumye isi ya kera irengwaho n'amazi ikarimbuka, ariko ijuru n'isi bya none iryo jambo niryo nanone byabikiwe umuriro uzatera ku munsi w'amateka, urimbure abatubaha Imana. Ariko bakundwa, iri jambo rimwe ntiribasobe yuko ku mwami Imana umunsi umwe ari nk'imyaka 1000, n'imyaka 1000 ari nk'umunsi umwe. Umwami Imana ntitinza isezerano ryayo nk'uko bamwe batekereza yuko ritinza, ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka, ahubwo ishaka ko bose bihana. Ariko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura, ubwo ijuru rizavaho hakaba n'umuriro ukomeye, maze ibyishingiro ibyo byose biremeshwa bikayengeshwa no gusha cyane. Isi n'imirimo irimo bigashira, nuko ubwo ibyo byose bizayenga. Bityo yemwe uko dukwiriye kuba abantu bera kandi twubaha Imana mu ngeso zacu, twebwe abategereza tugatebutsa umunsi w'Imana
buzatuma ijuru rigurumana rikayenga, kandi ibyishingiro ibyo byose biremeshwa bigashongeshwa no gusha cyane, kandi nk'uko yasezeranije dutegereje ijuru risha n'isi nshya, ibyo gukiranuka buzabamo. Nicyo gituma bakundwa, ubwo mutegereje ibyo mukwiriye kugira umwete wo kuzasangwa mu mahoro, mutagira ikizinga, mutariho umugayo mu maso ye. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Kandi usenge Imana. Urakoze mwami wacu Yesu Kristo, Imana ikiranuka kandi Imana yatangije umurimo, ari weho Mana uzawurangiza. Mana, ni wowe ubishimye ko ubwoko bwawe bwaba buri imbere zawe kuri uyu munsi mukuru w'isabato, kugira ngo twongere kwibutswa na marayika amagambo y'ubwami bukomeye. Mana, ndakwinginze kugira ngo ubanze utwezeho gukiranirwa. Turi babi, twaracumuye kuko twambaye umubiri w'intege nkeya Mana, twambaye umubiri wifuza, twambaye umubiri udashoboye kwihangana Mwami, ariko turakwinginze kugira ngo Mwami urusheho kutweza no kuduhumanura. Bataye umurongo, twatandukanye nawe mu buryo Mwami Yesu bwo mu mwuka, ariko ndakwinginze kugira ngo ukomeze utwubake nanone, maze duhindurwe bashya mu izina ryawe Yesu Kristo. Ndagusaba kugira ngo ibyo ushaka ari byo bigaragara, ariko ibidakwiriye byose bitsindwe mu izina rya Yesu Kristo. Mana, manukira bene data n'abashiki bacu mu bigo bitandukanye, maze abari weho urindira umutekano amateraniro, gutangira no kurangiza byose bibe mu gushaka kwawe. Dayimoni ubasha kutuvangira, dayimoni wabasha kuzana ibitotsi n'umuto n'ubukonje, katika jina la Yesu Kristo. Yizera ko uri mu ruhande rwacu, kandi niba uri mu ruhande rwacu Mwami, nta myuka mibi, nta wera, nta bigomba kutubuza umutekano, ahubwo turabasha kubana nawe nk'uko wabiteguye, kandi no kurangiza niko bigomba kuba nk'uko wabitegetse. Mana, urugamba ni umurimo wawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Ni ijambo tugiye kwiganira cyangwa se kwiyibutsaho gakeya abari mu rugendo, kuko abafatanije urugendo nibo biganirira, kuko ngo ntabafata urugendo cyangwa se ntabajya inzira mu batasezeranye. Natwe rizera ko turi hamwe mu buryo bw'uru rugendo rujya mu bwami bwo mu ijuru. Ariyo mpamvu turushaho kwiyibutsa iby'ubwami cyangwa se gukomeza guhugurana, kugira ngo mwene data na mushiki wacu aho uri, mu by'ukuri ijambo ry'Imana rimeze nk'indorerwamo mu gihe runaka, rijye rirushaho kubana ukwegera kugira ngo ubane naryo, maze ribashe kugushyira mu mwanya ushitse. Uko murabona mu kino gihe turifite intambara ikomeye mwa ino si, ariko kuko dufite kwizera, turushaho gutsinda, turushaho kunesha nk'uko uwaducunguye nawe yanesheje. Ariko hari ijambo tugiye kumva ry'umunsi wa none, ni ijambo ritubwira ngo gutegereza. Murabona gutegereza cyabaye ikibazo, kuko mu magambo menshi Yesu Kristo yavuze, ndetse n'amagambo Paulo yarusheho kuvuga, ari gukomeza abo yabwirije ubutumwa bwiza, kugira ngo babashe kurinda igihe cyangwa se gutegereza igihe cy'umwami wacu Yesu Kristo. Noneho umukozi w'Imana Petero we, amagambo yanditse hano niyo tugiye kumva, ari kutubwira ati gutegereza. Hanyuma turaza kujyana buhoro buhoro abantu turi hamwe, cyangwa se abantu mwandushije kumva aya magambo. Umuntu wese abashoboye kuba ku murongo neza, wavuga ati se ko twabyumvishije cyangwa se ejo bundi impamvu ki? Ariko noneho amagambo y'Imana ahora ari masha, kandi uko bukene uko bwije haba hari impamvu amagambo y'Imana arushaho kugaruka, kugira ngo abantu bari mu rugendo turusheho kwambara imbaraga. Imana yagwa icyubahiro. Amen. Hano ijambo ratubwiye ngo uyu ni Petero ari guhugura itorero, aravuze ati nuko bene data,
ngo nifuje kugira ngo nyamara ngo mbandikire inzandiko. Urwandiko rwo yari yanditse Petero ngo rwari rugambiriye cyangwa se intego y'urwo rwandiko kwari gukangura imitima y'itorero. Amagambo yari yanditse muri urwo rwandiko yaraye gukangura, murasoma hepfo ngo kwari kugira ngo imitima y'abize cyangwa se imitima y'itorero ikanguke. Hari igihe kigera abantu bagasinzira, nyamara bakaba nk'abantu bibagiwe nyamara ibyo barimo cyangwa se bakibagirwa urugendo. Ugasanga umuntu yifashe nk'uko bitari, cyangwa se ugasanga umuntu yibagiwe inzira ari gucamo agaca mu yindi. Ariko hepfo haravuze ati ngo nifuje kugira ngo mbandikire kugira ngo mbashe gukangura ngo imitima yanyu itarimo ngo uburiganya, ngo mbibutsa kugira ngo mwibuke amagambo yavuzwe kera n'abahanuzi bera, ngo mwibuke n'itegeko ry'umwami ari we mukiza mwabwiwe n'intumwa zabatumweho, ngo mubanze kumenya iki yuko mu minsi y'imperuka hazaza abakobanyi. Yashatse kugira ngo yibutse abera b'Imana. Aya magambo ntabwo yashatse kugira ngo yaziye abo mu itorero rya Kristo, ariyo mpamvu yavuze ngo nshatse kugira ngo aya magambo mbabwira aba yo gukangura imitima yanyu. Hepfo aravuga ati nyamara ngo nanone mwibuke ko ngo mu gihe cy'imperuka yakanguye imitima yabo nk'abantu bamenye agakiza, abantu bamenye ijambo ry'Imana, kuko natwe twamaze kwinjira muri message, abakozi b'Imana, abajakazi b'Imana, twese turi mu ijambo ry'Imana. Ariko ijambo riratubwiye ngo intego y'iri jambo kugira ngo imitima y'abera ibashe gukangurwe, abantu bibutswe urugendo barimo. Aravuga ati mwibuke yuko mu minsi y'imperuka hazaza abakobanyi, kandi abo bakobanyi bazaza bari kurwanya ibyanditswe cyangwa se bashatse kuvuguruza ubuhanuzi, bavuga ngo mbese igihe nyamara twatangire kuzenya se igihe cyo bavugiye ngo umwami Yesu azaza, cyangwa se igihe cyo bavugiye ngo umwami Yesu azagaruka ryari. Ngo nyamara ngo intego y'abo bakobanyi ngo bazaba batebutsa umunsi w'umwami Imana yacu. Nyamara ntabwo aya magambo avugwa n'abakubanyi gusa, ahubwo hari igihe no mu itorero rya Kristo hari igihe cy'usanga abizera bavuga ati ngo mbese Yesu bavuze ngo azaza, Yesu azaza ryari. Ariko hari amagambo akomeye tugiye kwiganirira buhoro buhoro, ijambo gutegereza, maze urebe uburyo gutegereza bifite ingorane ikomeye cyangwa se harimo ibibazo byinshi. Ariko Petero yavuze ngo mu gihe cy'imperuka z'abakobanyi ngo bavuga ati ngo mbese kuza kwe kuri hehe, ko uhereye aho abasogokuruza basinziriye byose bihora uko byahoze, ngo mbese uhereye kuremwa kw'isi nuko ngo bibagiza nkana yuko ngo nyamara ngo isi ya kera ariyo isi igihe cya Nowa yarengewe umwuzure, ngo n'igihe cya Loti naho nyamara isi yakoze iki, yakongowe igasha, nyamara ikarimbuka biterwa nuko abantu bari baradamaraye, abantu bari baribagiwe ibyategetswe, abantu bari baramaze kuva mu masezerano, bavuga ngo mbese kugaruka kwe kuzaza ryari, cyangwa se ku mwami Imana yacu kuzaza ryari. Ayo n'amagambo yabwiwe itorero Petero ari guhugura bene data bashiki bacu bari bamaze kunamuka mu masezerano, bari bamaze kwibagirwa amasezerano bahawe n'umwami Imana yacu. Bahora bavuga ngo mbese Yesu azaza ryari, Yesu azagaruka ryari, Yesu azaza ryari, ko ibigeragezo bibaye byinshi, ko makuba babaye menshi, ko intambara zirushijeho kwiyongera, ati se Yesu azaza ryari. Ariko Petero hepfo aravuze ati nyamara ngo umwami Yesu cyangwa se Kristo ntabwo agomba gutinza, ntabwo atinda isezerano, ahubwo impamvu isezerano riba nk'iritinzeho gato, ngo ategereza yihanganye kugira ngo hataboneka n'umwe ugomba kuzakora iki, ugomba kuzarimbuka. Imana itwongera imbaraga. Amina. Impamvu isezerano risa ngo niritinze, ngo ni ukugira ngo intego y'Imana cyangwa se intego ya Kirisitu ni ukugira ngo hataboneka n'umwe mwayinosi cyangwa se mu itorero ugomba kuzasangwa atiteguye mu by'ukuri. Burya ibihe bisa no gutindaho gato ni ibihe Imana iba yaraduteguriye cyangwa se yarateguriye ubwoko kugira ngo babyiteguremo, kuko hari abantu benshi ngo rero bakubanye bahora bategutse Yesu azaza ryari, Yesu azaza ryari, Yesu azaza ryari, ngo nyimara ngo bakibagirwa yuko isi ya kera hari igihe yigeze kurengerwa n'amazi cyangwa se ari wo mwuzuro, n'igihe kiragera igihe cya Loti nacyo isi irasha irakongoka,
biterwa n'abantu bari bamaze gukora iki, bari baramaze kwibagirwa yuko hagomba kubaho umuremyi, ndetse uwo muremyi nawe akubahwa, agahabwa icyubahiro cye, ndetse akogezwa nk'uko yaje kubitegeka imbata zayo. Nyamara ibyo abantu benshi barabyibagije, abantu benshi barabyibagiwe, gutegereza abantu benshi baranamutse, aribo bakobanyi bari kuvugwa. Ariko twe torero rya Kristo nizera ko duhagaze mu masezerano, nizera ko duhagaze neza, nizera ko kandi turi mu rugendo. Ariko nubwo turi mu rugendo, mumenye yuko bene data bamwe n'abashiki bacu bamwe hirya no hino mu matorero, abakozi benshi bamaze kudepoza, abizera benshi bamaze kunanirwa, bavuga ati se igihe bavuga ati Yesu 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 Yesu, uwo Yesu bavuga utagarukaga, uwo Yesu bavuga utagira igihe ngo aze gucungura ubwoko bwayo, adukure muri ibi bibazo, adukure muri izi ngorane, uwo Yesu bavuga azaza ryari? Na niyo mvugo ntabwo iri mu bapagani gusa, ahubwo no mu torero rya Kristo hamaze kubonekamwe abakobanyi benshi bahora batebutsa kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Ariko ni ikibazo gikomeye ku bantu batari bahagarara mu muhagararo ukwiriye, cyangwa se ku bantu batari bashikama. Ariko ku bakiranutsi, uwo munsi ugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo uzaba ari umunsi w'umunezero, uzaba ari umunsi w'ibyishimo. Imana itwongera imbaraga. Epfo aravuze ati ngo ariko ngo bakundwa, iri jambo ngo rimwe ngo ntiribasobe, kuko ngo umunsi umwe ku munsi umwe ntibaze ngo yuko ku mwami Imana umunsi umwe ari nk'imyaka 1000. Aha amagambo ari kuvuga hano ngo ijambo rimwe ntiribasobe. Murabona aya magambo y'Imana yanditswe mu buryo bwa gihanuzi. Hari igihe cyo abantu twamaze kwibagirwa, nyamara ubuhanuzi ariyo mpamvu gutegereza umwami Yesu nk'uko bikwiriye, cyangwa se nk'uko Imana ibishaka, byamaze kunanira benshi. Ariko ratubwiye ngo umunsi umwe ku Mana ni nk'imyaka 1000, imyaka 1000 ku Mana ni nk'umunsi umwe. Nyamara mu gihe cyo abana b'Imana bahawe gahunda yo gutegereza Kristo, byari bikwiriye kugira ngo wibaze ngo mbese ahari mwa kino gihe nshoboye kuba ntegereje Kristo gute? Nyamara muri gutegereza, mwibuke yuko muri gutegereza Kristo Yesu kuruka kumwami wacu Yesu Kristo harimo ibintu bibiri, harimo ubugingo, harimo n'umuriro, cyangwa se harimo irimbukiro. Rero mu gutegereza, niba dutegereje Kristo Yesu, byari bikwiriye kugira ngo umuntu arusheho, uko tubona iminsi iri kwiyongera, cyangwa se wenda iminsi isa n'iri gutindaho gatoya, iyo ni gahunda y'Imana kandi iyo ni intego y'Imana. Nk'uko mu gitabo cyo mu Baroma hari kutubwira ngo nyamara reka tuze kuhumva mu gitabo cy'Abaroma, ariko turacyari kuri iyo ntego yacu. Mu gitabo cy'Abaroma 9:28 hariho ijambo riri kutubwira mu byerekeye gutinda k'uwo munsi, cyangwa se ibintu gusa naho bitinzeho gato kugira ngo umwami Yesu agaruke gutabara, cyangwa se gushikira umugeni we. Ibice 9 by'Abaroma, umurongo waho ni wa 28, hari gutubwira ngo 28, kuko umwami azasohoza ijambo rye mu isi akarirangiza bidatinze, kandi akarigabanya. Kandi nk'uko Yesaya yavuze kera ati, iyaba umwami nyiringabo atadushigarije imbuto, tuba twarabaye nk'isodomu, tukagereranywa n'igomora. Imana itwongera imbaraga. Amen. Hano ijambo riri mu gitabo cy'Abaroma, Paulo yagerageje kugira ngo abwirize itorero rya Kristo. Nanone we aravuze ngo uyu mwami Imana yacu ataza kudusigariza imbuto, nyamara ngo tuba twarahindutse nk'isodomo n'igomora. Impamvu tubona ibihe birushaho kwiyongera, se bikaba nkaho bitinze gakeya. Murabona nk'abantu bakiriye ubutumwa bamaze imyaka 20, bamaze imyaka ingahe, abantu batangiye bafite imbaraga z'umwuka basenga, abantu bari bazi gusengera umurimo, abantu bari bazi gusaba imbaraga, bari bazi kwihangana. Ariko biterwa nuko ibihe bigenda bisa n'ibyegera imbere gatoya, noneho abantu nabo barushaho kugira ngo abantu barusheho kugira imbaraga, ahubwo abantu barushaho kugabanukirwa, cyangwa se kuvanwamo ibyo bari bafite. Nyamara bibwira ko wenda Kristo Yesu
yamaze yatinze cyangwa se Kristo wenda atakigarutse ariko iyo ni myizerere y'abapagani ndetse n'imyizerere y'abakobanyi kuko mu gitabo cy'abaroma gutubwira ko baratubwiye ngo iyo Imana itaza kugabanya iyo minsi yo kuza kwe, iyo Imana itaza kutugirira impuhwe, natwe ubwacu itorero rya Kristo tuba twarahindutse nk'isodomo n'igomora. Ko murabona mu gihe cyo iyi si mu gihe cyo Imana yatoranije intumwa iyo dusomye amateka y'intumwa uburyo zabayeho cyangwa se tugasoma ijambo ry'Imana uburyo intumwa zakiriye ijambo ry'Imana n'uko zaribwirije, babwirije mu gihe kibi cy'imibabaro kandi mu gihe kibi cy'amakuba, ariko Imana ikomeza kugirira imbabazi abarenganije intumwa n'abahanuzi kugeza na n'iki gihe natwe tuza kugirirwa ubuntu bw'Imana. Nk'uko nkatwe abanyamahanga muzi yuko ijambo rivuga ngo ntabwo twari dufite Imana umugabane na rimwe, twaje kugirirwa amahirwe ku munota wa nyuma. Na n'iki gihe ni amahirwe akomeye kuko urajya gusanga abantu bari bafite imbaraga zo kuba bageza ijambo ry'Imana aho riri kwiriye kugera, kino gihe nibo bamaze kwimura Imana mu cyimbo cy'Imana, nyamara bashaka ibintu byitwa ibisimburamana cyangwa se bashaka ibintu byitwa ibigirwamana. Ariko Imana irushaho kwihangana, Imana irushaho kutwihanganira, maze twebwe ijambo ratubwiye ngo Imana itaza gusigaza imbuto, nta numwe wari kuza kurokoka, nta numwe wari kuza gusigara, nta numwe wari kuza kuzabona Imana, ahubwo Imana yabikoze gutyo kugira ngo gukiranuka kwe kurusheho nyamara gusohorera ubwoko bw'Imana. Ariyo mpamvu mwene data mushiki wacu kino gihe tugezemo, ariyo ntego rero ngiye kugira ngo ngereho mu ncamake. Hano nasomye kumvishe ko Imana natwe itaza gusigariza imbuto, ntabwo twari tugomba guhinduka nk'abisodomo n'igomora. Bari tugomba kurimbuka kuko natwe twari babi, twari turi inkozi z'ibibi, twari twarahindanye dusa n'abe Babuloni, twakoze byinshi bitandukanye, ariko Imana iza kugira impuhwe, iyongera hagahi gatoya kugira ngo natwe tuze kuboneka mu mwanya wo kugira ngo duhagaze mu ijambo rye cyangwa se mu masezerano yayo. Ariko gutinza isezerano kw'Imana, burya Imana ibifite umugambi cyangwa se ibifite intego runaka ibishoboye ibisha kugira ngo igezeho abantu bose baturiye yino si. Nkuko na niyo Imana ifite plan kwa yino si, na niyo mpamvu irushaho kugira ngo ibihe bisa nibitinzeho gatoya, ariko iyo ni imvugo zikoreshwa n'abakobanyi. Twebwe abana b'Imana nizera ko tutagomba gukoresha izo mvugo nkuko bimeze, ariko twibuke yuko ijambo ritubye mu buhanuzi ngo umunsi umwe ku Mana ni nk'imyaka igihumbi. Ariyo mpamvu mu gutegereza kwacu Kristo tugomba kumutegereza dufite imbaraga, dufite kwihangana, nkuko mu byanditswe harushaho kudufasha. Hano baravuga ati ariko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura, ubwo ijuru rizavaho hakaba n'umuriri ukomeye, maze ibyishingiro ibyo byose biremeshwa bikayengeshwa no gusha cyane, isi n'imirimo iyirimo bigashira. Nuko ubwo ibyo byose bizayenga, bityo yemwe uko dukwiriye kuba abantu bera kandi twubaha Imana mu ngeso zacu, twebwe abategereza tugatebutsa umunsi w'Imana uzatuma ijuru rigurumana rikayenga, kandi ibyishingiro ibyo byose biremeshwa bigashongeshwa no gusha cyane. Kandi nk'uko yasezeranije dutegereje ijuru risha n'isi nsha, ibyo gukiranuka kuzabamo. Nicyo gituma bakundwa, ubwo mutegereje ibyo, mukwiriye kugira umwete wo kuzasangwa mu mahoro, mutagira ikizinga, mutariho umugayo mu maso ye. Imana itwongera imbaraga. Hano ni ijambo noneho rikomeye riri hano Petero akomeje gufashisha itorero cyangwa se rishatse kugira ngo dutugireho natwe muri aya masaha. Hano ijambo riri kutubwira ngo ubwo natwe
dutegereje kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo, ngo dukwiriye nyamara kwisuzuma maze tukazasangwa natwe mu mahoro, ubwo ijuru n'isi n'ibirimo byose bigiye kuzayenga, nyamara bikayengeshwa, nyamara nibyo Imana yategetse, kuko murabona kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo ibyo twavuze ngo harimo ibintu bibiri, harimo ubugingo, harimo n'irimbukiro. Kuri bakiranutsi harimo umunezero, ariko ku bakiranirwa nko Daniel yabivuze kuri 12 harimo umunezero ku bakiranutsi, ariko ku bapagani cyangwa se ku bantu bari mu itorero badahagaze mu masezerano, bamaze kwibagirwa, bamaze kunamuka, bamaze kurambirwa, bamaze kwivugurura mu byo gutegereza, nyamara icyo gihe kizaba ari igihe gikomeye, kuko ngo isi n'ijuru n'ibiri mu isi byose n'ibyishingiro byose bigiye kuzayenga, maze bibe nk'umuyonga mu maso y'Imana. Ayo mpamvu batubwira baravuze ati yemwe bakundwa, ngo dukwiriye kuba maso, icyo gihe kikazadusanga twese twiteguye kandi tudafite icyadukumira kubana n'Imana, tudafite ibyaha, tudafite ibibazo runaka, ahubwo icyo gihe kikazadusanga twese twiteguye, dufite imbaraga mu gihe icyo ari cyo cyose umwami Yesu agomba kuzagaruka, kuko yavuze ngo nta muntu uzi umunsi cyangwa igihe, ariyo mpamvu dukwiriye kwitegura uko bukiri uko bwije, kugira ngo tuzasangwe natwe hehe gusangwa mu mahoro. Ariko ngo abakubanyi babonye ishano, aribo bantu batari bamenya iby'iyi nzira twamaze kumenya, ndetse na bamwe baseseye muri asambure rwihishwa, bakomeza kurwanya ukuri, bakomeza kurwanya message. Ariko Petero impamvu yavuzaga amagambo ngo ari kugira ngo akangure imitima y'abantu. Nanjye nshatse kugira ngo wenda mu magambo make Imana yanteguriye ndusheho kugira ngo wenda nkangure umutima wawe, nkangure umutima wanjye, abantu bamaze kurambirwa cyangwa se bamaze kurambirwa gutegereza. Nawe ukanguka umutima, wibaze ku by'iki gihe tugezemo, ese wibaze ngo mbese ibisigaye ni ibihe ku by'umwami Yesu yavuze kugira ngo agaruke, ni ibihe? Hari abantu bavuga ngo wenda igihe tuzabona inyamaswa imaze guhaguruka, bigashyiraho umunsi w'icyumweru, bagashyiraho muhuri, bagatangira gushyira abantu mu nzu z'imbohe, nico gihe tuzaba tuzi yuko igihe cy'umwami Yesu gusohora gisohoye. Oya, ntariko bimeze. Icyo gihe kigomba kubaho, Imana igategura n'ikindi gihe cyo kwiyongeraho. Niba uvuga ko icyo gihe kizagera wenda ukajya mu ijuru, ntabwo ijambo ritubwira ngo icyo gihe nicyo gihe abantu bazagira mu ijuru, cyangwa se icyo gihe cyose azagarukira, ahubwo ijambo ritubwira ko tugomba kurushaho kwitegura kandi tugategereza nk'uko bikwiriye. Rero ibihe byinshi, iyo ibihe bikomeye cyangwa se iyo ibihe birambanije, intwari mu rugamba cyangwa se abari bakomeye mu ntambara, nyamara bagwa mu nzira, abandi bakananirwa, abandi bakarambika. Ariko imitima yacu mbere ndetse abashiki bacu reka ikanguke, tumenye yuko umunsi umwe umwami Imana yacu ari nk'imyaka 1000, kuko na n'iki gihe Imana yahindura amateka. Ejo cyangwa se nimugoroba umwami Yesu akagaruka, uko abari tumugeze dufite imbaraga, twihanganye, kugira ngo Yesu ubwo azagaruka azadusange twiteguye, azadusange natwe dutegereje mu by'ukuri nk'uko twabisezeranijwe. Reka turebe hano mu gitabo cyo Kuva 32 umurongo wa mbere. Navuze tuko turaganira mu ncamake amagambo gutegereza, Kuva ibice 32 Kuva umurongo wa mbere, kadusome mu izina rya Yesu Kristo. Haravuze ati, abantu babonye Mose atinze kumanuka wa musozi, bateranira kuri Aroni, baramubwira ati, haguruka uturemere imana yo kutuja imbere, kuko wa wundi Mose umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi ico abaye. Aroni arababwira ati, mukature impeta z'izahabu ziri ku matwi y'abagore banyu no ku y'abahungu banyu no ku y'abakobwa banyu, muzinzanire. Abantu bose bakatura impeta
z'izahabu zo ku matwi yabo bazishira Aroni azenda azishira mu gifite ishusho ashaka aziyazamo igishushanyo c'ikimasa. Iki nico Mana yawe wa bwoko bw'Abisirayeli we yagukuye mu gihugu ca Egiputa. Aroni abibonye yubaka igicaniro imbere yacu avuga ijwi rirenga ati ejo hazaba umunsi mukuru Uwiteka. Bukeye bazinduka kare batamba ibitambo byoswa bazana ibitambo byuko bari amahoro. Abantu bicazwa no kurya no kunywa bahagurutswa no gukina. Uwiteka abwira Mose ati manuka ugende kuko ubwoko bwawe wakuye mu gihugu ca Egiputa iyo nonye bateshutse vuba bava mu nzira n'abategetse biremera igishushanyo c'ikimasa siyagijwe baragisenga bagitambira ibitambo bati wa bwoko bw'Abisirayeli we iki nico Mana yawe yagukuye mu gihugu ca Egiputa. Imana ikongera imbaraga. Amen. Hano ni igihe umukozi w'Imana Mose yari ayoboye Isirayeli. Muzi ko ari we watoranijwe kugira ngo ayobore ubwoko bw'Imana nk'uko mubizi mu gitabo cyo Kuva na none uko Imana yatoranije Mose nuko Imana yamutumye nuko Imana yaburanye n'Imana mbere yo kugira ngo imutume kwa Farawo. Byari bikomeye, yari inzira ndende cyane uko yabahaye Pasika hariya muri 12 uko bambutse iriya nyanja itukura murabizi. Ariko noneho dore igihe c'Imana yamaze kubambutsa bageze mu butayu, bageze hakurya bategereje inzira bari mu nzira igana i Kanani. Bose bari bafite amatsuko kandi Imana yarabasezeranije igihugu gitemba amata n'ubuki ko bagomba kuzagituramo ibihe byose igihe Imana izaba igihe bazaba bari hamwe n'Imana. Maze ngo bageze mu butayu, Mose yari umukozi yakoreshwaga n'Imana akayoborwa n'Imana, ntabwo yigeze gukora ibitavuye mu ijuru. Maze ngo bafata urugendo aja ku musozi kugira ngo avugane n'Imana cyangwa se aje gusengera ubwoko bw'Imana. Ngo akigeze ku musozi Imana ibana nawe kuri uwo musozi, Imana ivugana nawe. Aho niho yakuraga amategeko, aho niho yakuraga amabwiriza, maze akayajyanira ubwoko bwa Isirayeli. Ntabwo byari bimeze nka kino gihe cyo abanyabwenge bari kwiga amashuri ya Bibiliya, umuntu agaharuza agafata ngaho ngaho akaja kugira hirya no hino, agafata ingendo zitandukanye bari kwiga Bibiliya kugira ngo azabone uburyo yigisha abantu, azabone uburyo afasha itorero ry'Imana. Oya, ahubwo kugira ngo umuntu abone imbaraga zo kubwiriza, kugira ngo umuntu ahabwe imbaraga zo gukora, nta handi agomba kujya keretse ku musozi akegera Imana. Imana niyo itanga imbaraga, Imana niyo ihereza umuntu umurongo kugira ngo anyuriremo, kugira ngo akorere mu mwanya Imana iba yaramutegetse. Mose nawe igihe yazamutse umusozi yari umuntu wibembe cyangwa se yari umuyobozi w'ubwoko bwa Isirayeli, niwe muntu watangaga ijambo ry'ibanze n'iryanyu mu bwoko bwa Isirayeli. Ariko mu gihe cyo ngo yageze ku musozi, maze ngo aba nk'umuntu utinzeho gakeya, ntabwo yari yibereye mu nyungu ze, ntabwo yari muri business, ntabwo yari yibereye wenda mu bintu bimwe bitazwi. Ahubwo yari yazamutse umusozi asezeye ubwoko, agiye kuvugana n'Imana, agiye gushikira amategeko, agiye gushikira message yo guhereza intuza ubwoko bwa Isirayeli. Maze ngo asa n'utinzeho gatoya, maze gutegereza kwa Abisirayeli kuba banamutse vuba, baba barananiwe, baravuga ati uyu mukozi wacu igihe twategereje harya uyu muntu niwe uzatugeza mu gihugu cy'i Kanani, uyu muntu niwe uzatugeza mu gihugu twasezeranijwe. Bibwira mu mutima, avuga ati uyu muntu manze no gupfa yarapfuye, maze arumva yo yaraguyeyo. Ahubwo ibyo tugomba gukora, tugiye gushaka ubundi buyobozi, tugiye gushaka ko twabigenza n'Imana ye ikomeze iba Imana ye. Ahubwo twego tugiye kubigenza, kadushakisha uburyo twashaka Imana yacu, maze ikatuja imbere, akaba ariyo dukorera. Naho Imana ya Mose ndetse na Mose ntabwo tuzi ko byagenze. Maze ngo baje inama kuri utavuga navuga ngo maze ngo basanga Aroni kugira ngo bamugishe inama cyangwa se
abashakire imana yo kugira ngo basenge, maze ngo bashakire ibidirwama, maze ngo Aroni arababwira ati rero mukwe turi impeta zanyu ziri ku mazuru ziri ku matwi, maze mubizane, nta kibazo mukoze mu Imana yiyo mushaka kuramya, hanyuma ibyo murakora ni murabikora, maze ngo gutegereza biba birabananiye, gutegereza umukozi w'Imana, gutegereza Imana, kuko ijambo rigutubwira ngo Imana yatoranije Mose imuhindura nk'Imana ya Isirayeli, imuhindura nk'Imana y'ubwoko bwayo, maze gutegereza biba birananiwe bitewe nuko Mose yatinzeho gatoya, maze bahita banamuka ngo bigira imigambi, ngo bahita bateshuka vuba mu masezerano y'Imana, ngo bashake ikigirwamana, ngo kimaze kuza, maze kugisha ngo ntuzarone ngo aragicura, barakiyaza, kimaze ngo kikuzura, ngo maze ngo cyari kiri mu shusho y'ikimasa, bagishira imbere y'ubwoko bwa Isirayeli mu cyimbo cyo gusenga Imana y'ubutumwa, Imana yaremye isi n'ijuru, batangira kuramya ibigirwamana, batangira kuramya ikintu cyaremwe kitari Imana ya Isirayeli. Nyamara igihe cyo Mose yari ibereye ku musozi ategereje igihe cy'Imana igomba kumusezerera, maze ngo Imana iramubwira ati Mose, noneho dore abantu bawe, dore aho bageze, bacumuye, bageze kure, none manuka ujye kureba abantu bawe, noneho bari gusenga ibiti, bari gusenga amabuye. Yagiye kugera nkuko byavuzwe, agiye kugira yasanga niko byabaye, Imana itwongera imbaraga. Rero na kino gihe mwene data mushiki wacu, hari bashiki bacu bene data, abantu bamaze kurambirwa gutegereza umwami wacu, bamaze kurambirwa gutegereza umukiza wacu, bashiki bacu ibyategetswe bamaze kubivamo, amasezerano y'Imana benshi bamaze kuyadohokamo. Iyo mvuze amasezerano cyangwa se wenda kuva wenda kunamuka mu gutegereza, hari abantu bavuga ate wenda abasubiye inyuma, abaguye, abo bahaye akato, abo bahaye shitani, abo nibo bantu bamaze kunanirwa gutegereza. Ariko kunanirwa gutegereza rero, ugomba kuba uri mu itorero, ugomba kuba ndi kubwiriza ubutumwa bwiza, ndi gukora imirimo itandukanye, ariko naramaze guteshuka inzira nk'uko Isirayeli nayo yateshutse inzira, nyamara itangira kuramya ibigirwamana, nyamara biyita ko bakiri hehe, bakiri mu rugendo. Hari abantu bamaze guhinduka, hari abantu bamaze gusa n'isi, aho kugira ngo isi abantu bayihindure, ahubwo bamaze guhindurwa n'isi birengeje. Abantu benshi bamaze guhinduka nk'ab'i Babuloni, abantu benshi bamaze guhinduka nk'ab'i Sodomo, kuko umuntu abireba mwa bino bihugu harimo ibibazo byinshi ku bantu bizeye ubutumwa bwiza, ku bantu bafite n'ino jambo ry'Imana, ariko abantu benshi bamaze kuba nk'Abisirayeli mu buryo bwo mu mwuka, bamaze kuva mu masezerano, gutegereza, bamaze kurambirwa gutegereza, bamaze kugamburura biterwa n'impamvu runaka. Ariko ngusabira kugira ngo nk'uko Petero yavuze ngo uko iminsi yo gutegereza twahawe tugomba kwihangana tugategereza, maze ikazadusanga twese twiteguye, nyamara turi abantu bashitse imbere y'Imana, tudafite umugayo, tudafite ikizinga, tudafite ikibazo na kimwe. Maze Isirayeli biragamburuye, iva mu nzira y'ukuri, itangira gukorera ibintu byitwa ibigirwamana. Ibigirwamana wabikorera gute rero nawe nanjye? Hari abantu benshi kino gihe bamaze kwizera yuko ubutumwa bwacu nubwo mu dini, nyamara ari bimwe. Mushiki wacu message ikaba yatangiye kumudohokamo, akwiyumva ko kwihinduranya. Ndabona bamwe batangira noneho kuba nk'abasire Queen, sinzi ko bamaze guhinduka kino gihe cyane mugoroba. Abantu benshi batangiye gushakisha uburyo ubwiza bwakwiyongera, abantu benshi batangiye kugambura gutegereza barabaririmbyi, ari kubona amatwige gafite inenge gatobora. Urumva ico ni ikibazo gikomeye cyane mu kino gihe kiruhije. Abandi bari gusiga amarangi, abandi bari kugoshesha amakwafi, wajya kumubona ugasanga ikwafi amaze gushiraho kwafi ari umufurere mwene data. Abandi bamaze guhindura ibisindisha ngo bamaze guhindura ibisindisha ico kunywa, kandi ari bene data n'abashiki bacu mu rugendo. Rero ibyo ni ibintu bigaragaza kunamuka cyangwa se kurambirwa gutegereza. Abandi bamaze gusubira mu madini, abandi ugasanga umuntu ari kwibohora ngo ngewe ngo basi ngo ndahantu habi, ngo basi ku isabato ntabwo najura kuba mu rugo ngo ntakoze, ngo bankura mu nzu. Ariko mu by'ukuri uwo muntu amaze kunanirwa gutegereza, yarambiye gutegereza Kirisitu mu by'ukuri, kuko mu gihe cyo amaze guteshuka ukica isabato,
ukava mu byasezeranijwe ukava mu mategeko y'Imana, ni ukuvuga ngo igihe cawe cyo wahawe gutegererezamo cyakubereye kirekire cyane, nawe utangira gushaka impamvu zigomba wenda kuguhesha ibyuma kugeraho, uteganya ko igihe kizagera wenda ugashobora kwihana, ariko ntabwo ugomba kuzabona icyo gihe, kuko ntabwo umunsi cyangwa igihe, niko ijambo ryatubwiye hano mu gitabo cya Petero. Ngusaba kugira ngo rero ube maso nawe, niba utegereze wihanganye, nk'uko hari kutubwira kugeza igihe cy'umwami wacu Yesu Kristo azagarukira. Kurindira igihe rero byamaze kunamura benshi mu masezerano, gutegereza kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo kwamaze kunamura benshi. Abantu benshi baravuga ati nyamara igihe twizereye, igihe twakiri ubutumwa bwiza, nanjye ndamutse nkoze bino, hari igihe nagera ku nshingano runaka nanjye nkaba nk'abandi. Ariko urukwibesha, kuko uko twatoranijwe nuko abisi batoranijwe hariho itandukaniro. Cyane cyane ndibanda rero kuri twebwe abari mu rugendo, abamaze kuvuga ko turi mu nzira y'ukuri. Rebe hano mu gitabo cya Samweli, rebe ijambo ririho naryo tugiye kumva, ijambo turi kuganira ari ijambo gutegereza igihe. Gutegereza igihe, igitabo cya Samweli, Samweli ibice ni 13. Turasoma 13 umurongo waho n'uwa 8. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Sawuli amarayo iminsi 7 ategereje Samweli nk'uko yamutegetse, ariko Samweli ataraza i Gilugari, abantu baratatana bamushiraho. Nuko Sawuli aravuga ati imunzanire hano igitambo cyoswa n'ibitambo byishimwe yuko turi amahoro. Aherako atamba igitambo cyoswa. Akimara gutamba, Samweli aba araje, maze Sawuli asohokana aja kumusanganira ngo amuramutse. Samweli aramubaza ati ibyo wakoze ibi ni ibiki? Sawuli aramusubiza ati nabonye abantu banshizeho batatana nawe, ntiwaje mu minsi yategetswe, kandi Abafilisitiya bari bamaze guteranira i Mikimashi. Bituma nibwira nti ubu ngubu Abafilisitiya bari bamunamukiriye i Gilugari, bantereye kandi ntarahendahenda Uwiteka ngo ame umugisha. Nicyo gitumye nihata. Maze Samweli abwira Sawuli ati se ntiwumviye itegeko ry'Uwiteka Imana yawe yagutegetse? None Uwiteka aba akomeje ubwami bwawe mu Isirayeli iteka ryose, ariko noneho ubwami bwawe ntibuzagumaho. Uwiteka amaze kwishakira umuntu umeze nk'uko umutima we ushaka, kandi niwe Uwiteka yashizeho kuba umutware w'ubwoko bwe, kuko utumviye ico Uwiteka yagutegetse. Nuko Samweli ahaguruka ava i Gilugari aja i Gibeya y'i Benyamini. Imana ihagwe icyubahiro. Amen. Hano umutima muri kutubwira ngo ubwira bwa Sawuli, hano ni igihe cyo Sawuli yaramaze gutoranywa nk'umwami wa Isirayeli, ariko nubwo yaramaze gutoranywa, Samweli yari umuhanuzi nawe w'ubwoko bwa Isirayeli. Urabona ni mu gihe cyabo umuhanuzi ni watumwaga n'Imana kugira ngo yimikishe amavuta uw'Imana yashatse ko ayobora ubwoko cyangwa se ayobora igihugu cya Isirayeli. Maze ngo Samweli aganira na Sawuli, aravuga ati nyamara igihe kirageze cyo kugira ngo Imana ikomeze ubwami bwawe, cyangwa se Imana igire ibindi yakongerera, ariko tugiye kuzamuka umusozi
maze nitumara kugerayo aho niho Imana igiye kugira icyo yakongera cyangwa se ikindi kintu yenda kongeraho inama mu buryo ugomba gutegeka inzu ya Isirayeli ese kuyobora ubwoko bw'Imana. Ariko Samweli mu ati rero uzambanzirizayo ujana ibitambo nugerayo uzantegereza igihe nikigera cyanjye kuza nzagusangayo dutambe ibitambo bitandukanye, hanyuma hari ibindi by'Imana izakugiraho inama. Maze ngo Samweli ayibera ku musozi undi azamuka Igilugali aho yategerezaga Samweli umuhanuzi. Maze ngo igihe kiba kibaye nk'icyegeyeho imbere gatoya, igihe kiba nk'igitinze, igihe kiba nk'igikereweho gake. Maze ngo Sawuli ngo arebye hakurya arebye hakuno, ngo abantu bararambirwa, abantu barambiwe. Igihe namara avuga ati reka da, uyu muhanuzi nubwo yambyiye ati ntegereze, nubwo yambyiye ati nyaboneka ndindire, hari igihe nabari abanzi banjye b'Abafilisitiya bagiye kunsanga hano bakansembera hano nje nyine, none ubwo abantu banshizeho nabigenza gute? Ngo atebutse vuba na bwangu, nkuko abantu kino gihe cya none umuntu ari gushaka gukora icyaha aho kugira ngo abikore ku gitice cyangwa se abikorewe n'abivuye mu ngeso ze mbi, abikuye mu bitekerezo bye, akavuga ati basi Imana nayo iri kubireba, basi Imana nayo iri kureba, basi nayo ntabwo yandenganya, ese none nabigenza gute? Ese Imana ahari bino bintu ahari wenda yabimpora. Ariko reka nkubwire ngo iyi Imana yategetse cyangwa se iyi Imana yavuze ni ngombwa ugomba kubahiriza, nta rwitwazo, nta n'ibyo ugomba gushira imbere uvuga ati ngo bino nawe Imana uri kubireba. Hari umuntu ujya gukora icyaha akitwaza Imana, kuko abantu benshi kino gihe cya none ari umukristo ari umupagani, nta muntu wakora icyaha ahamya ati ngo kino cyaha ni njye wagikoze neza, cyangwa se iki cyaha ni wenda cyanguyeho nabyiteguye Imana imbabarire. Umuntu wese akora icyaha yishingikirije Imana. Nta muntu ukora icyaha ngo avuga ati kino cyaha nagikoze, kino cyaha ni ukuri basi cyavuye muri nje, ahita byegeka ku mati basi ibi ni Imana yabiteguye, ni Imana yarezi uko bizagenda. Sawuli nawe rero akora ikiriya cyo kutumvira cyangwa se cyo gutegereza, aho kugira ngo amenye yuko yacumuye ku Mana. Aravuga ati hoya, nje nabonye abantu banshizeho, nabonye abantu bose bagiye bamaze kunshiraho, bitamo kuvuga ati mamagaze ibitambo, maze nanjye ntambira Uwiteka igitambo, ndi mpendahenda Imana kugira ngo abantu bose bataza kugenda igihe cyo gutamba tutari twatamba ibitambo. Ariko umukozi w'Imana aramubwiye ati ubona niwo gutegereza wafuditse. Mwene data, niba urambiye gutegereza kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kristo, niba unaniwe kwitegereza n'ibimenyetso bimwe bitandukanye uri kubona bikubera amigisho mu rugendo, ukaba nawe umaze kunanirwa, ukaba nawe utagiye kwishushanya, ukaba nawe utangiye kwibagirwa umurimo wahawe cyangwa se impano wahawe, ukaba utangiye kubyegeka kubona ati wakora icyaha, ati Imana yarizi ko kino cyaha basi kizanabaho, waramukuvuye mu masezerano, waramukoze ibinyuranye na message, ati basi Imana niyo ni Imana yabishatse. Oya, ntabwo Imana iturehereza gukora ibyaha, ahubwo tureherezwa gukora ibyiza no gukomeza gutegereza dufite gukiranuka nk'uko nawe akoze iki, nawe akiranutse, Imana itwongera imbaraga. Amen. Maze hano Samweli abwira Sawuli ati wafuditse ubwo wanze gutegereza igihe, ubwo wanze gutegereza akanya nari naguhaye uhereye amasaha n'uyu mwanya, birarangiye ubwami bwawe, nyamara ntabwo bugiye gukomeza nk'uko Imana yari yabishatse. Igihe cyawe kigiye kuba gike mu buryo bw'ubuyobozi bwawe, cyangwa se kigiye guherezwa undi muntu kuko wavuye mu byo wategetse cyangwa se wananiwe gutegereza igihe. Nyamara mwene data mushiki wanje, dukangurira gutegereza igihe twihanganye. Mu gihe cyo gutegereza igihe ukagitegereza ugikomeje kurinda amasezerano muri weho, ufite imbaraga, ukoresha impano yawe nk'uko byategetswe, udahungabana hirya no hino, uhungabanywa n'umuyaga w'ishuheri, ugakomeza guhagarara mu masezerano. Mwibuke yuko Imana yabwiye Sawuli ati ubwo wafuditse, ubwo wakoze ibyo Imana idashatse uhereye amasaha, nyamara Imana yishakiye undi mwami, Imana yongeye kwituranyiriza. Uko niko natwe tumeze mwa kino gihe cyane mugoroba, uko iri jambo ryabyiwe uriya mwami natwe tugezeho kugira ngo ridufashe dushobore kuba turi abantu bashitse, ese bategereje
dufite kwihangana. Niba nawe rero kwihangana kwarakunaniye, menya ngo igihe cawe cy'umugisha cyangwa se igihe cyo kuzabona ubwami nawe ntabwo ugomba kuzagesangwamo. Imana itwongera imbaraga. Mu gitabo cya Yeremiya twabwirijwe ayo magambo akomeye yerekana ko hari abantu bakunda kwihuta mu bintu. Burya reka mbabwire ngo mu rugendo turimo, Imana yaradutoranije buri muntu wese. Mu gitabo cy'Abakorinto iravuga ngo nahaye bamwe kuba intumwa, abandi bahanuza, abandi ba runaka, kandi buri muntu wese afite uburyo agomba gukora, kandi buri muntu wese afite uburyo agomba kuyoborwa n'umwuka w'Imana nk'uko Imana yamwohereje gukora. Nawe mwizera buri muntu wese mu mwanya we, kugira ngo itorero rya Kristo ribashe kubakwa kandi rikomezwe ridafite ikibuze muri ryo. Ariko hari abantu benshi, iyi Imana iramutse iguhereje umwanya runaka, ntuwubahiriza, ntushiramwo kubaha Imana, uhita ushira impano imbere, kwizera ukagushira inyuma. Burya Samweli iyaza kugira kwizera, iyaza kugira ikintu cyitwa subira, yari kuza gukomezwa ku bwami, agakomezwa mu mpano Imana yaramuteganirije kugeza igihe cyaragomba kuyobora mu myaka yateguriwe. Ariko bitewe no kunamuka no kunanirwa, biterwa nuko no kwikanga imirindi y'ibitero hirya no hino, ahita agamburura, ahita afudika, maze igihe cye kiba kigufi mu cyimbo cyakabaye kirekire. Uko niko bene data n'abashiki bacu igihe cyabarangiriyeho mu rugendo, biterwa no kunanirwa gutegereza Imana twongera imbaraga. Nawe rero ube maso mwene data mushiki wanje, wibaze uburyo utegereje kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Nanje nibaze, kuko igihe kiri bugufi cyo kuza gucungwa kw'itorero cyangwa se kuza gukurwa kwa inosi, maze tukabana na n'umwami wacu muri bwa bwami bw'iteka ryose. Reka turebe mu gitabo cy'Ingoma ya 2, turi hafi gusoza. Turebe amagambo ariho, Ngoma 34, kumve amagambo ariho. Bana b'Imana nimwihangane, kuko igihe kirangiye. Ab'Imana bazamure, bibanire n'Imana iteka. Bana b'Imana iwe nimwihangane, kwigira. Ab'Imana bibanire n'Imana iwe mu rugendo rurangiye. Ab'Imana baneshe, bazabana n'Imana iteka, banesheje iwe mu rugendo iwe B'Imana bazabana n'Imana iteka, banesheje inyamaswa. 24, reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Aya 34 sore 34 ariho mureba, niho ayo magambo ari. Umurongo wa mbere adusome twumve uko aha henda kutubwira. Yosiya yatangiye gutegeka amaze imyaka 8 avutse, amara imyaka 31 i Yerusalemu ari ku ngoma, akora ibishimwa n'Uwiteka, agenderera mu nzira za sekuruza Dawidi, ntiyateshuka ngo azivemo ace iburyo cyangwa ibumoso, ahubwo mu mwaka wa 8 w'ingoma ye akiri muto yatangiye gushaka Imana ya sekuruza Dawidi,
kandi mu mwaka wa 12 atangira gutunganya ibuyuda ni Yerusalemu amaramo ingoro na Ashera n'ibishushanyo bibajwe n'ibiyagijwe, basenya ibicaniro bya Bali, abyirebera, kandi atema ibishushanyo by'izuba byari hejuru yabyo arabigusha. Ashera n'ibishushanyo bibajwe n'ibiyagijwe arabimenagura, abigira ishingwe, abinyanyagiza ku bituro by'ababitambiragaho, kandi atwikira amagufa y'abatambyi ku bicaniro byaho. Nuko atunganya ibuyuda ni Yerusalemu, kandi niko yagenje mu midugudu ya Manase n'iya Efurayimu. Efurayimu ati asenya ibicaniro n'ibishushanyo mu mwaka wa 18 w'ingoma ye. Amaze gutunganya igihugu n'inzu yohereza Shafani mwene Asiriya, Yowa mwene Yowahaziya w'umucurabwenge ngo baje gusana inzu y'Uwiteka. Nuko basanga Hilukiya w'umutambyi mukuru, bamuha imbiya zanywe mu nzu y'Imana. Izo Abalewi bakumirizi bari basonzoranije mu ba Manase n'Abayefurayimu b'Abisirayeli bari basigaye bose b'Abayuda bose n'Ababenyamini b'abaturage b'i Yerusalemu, nabo baziha abakozi bakoreshereza inzu y'Uwiteka. Reka noneho twumve amagambo y'umukozi w'Imana cyangwa se Yosiya. Uyu yatoranijwe ari umwana muto w'imyaka 8 kugira ngo abe ubwoko bwa Isirayeli, ariko ngo yakoze imirimo myinshi uko twaje kubyumva hano, ndetse ngo yahagaze mu mategeko ya sekuruza Dawidi, akomeza kubaha Imana, nyamara akomeza kuzuza inshingano zose kuko yazihawe n'Imana. Yatangiye kuyobora afite imyaka 8, ayobora Isirayeli, ariko muri iyo myaka ngo yakoreyemo imirimo myinshi cyane, asenya ibicaniro by'ibigirwamana, atemagura ibishushanyo by'izuba, asenya bya Ashera, yemwe n'ibindi bigirwamana bitandukanye. Maze ngo igihe kiragera kugira ngo asane umurimo w'Imana, maze ngo uby'Imana yariteguye cyangwa se yariteganije byose umukozi w'Imana nyamara Yosiya byose arabishitsa. Ariko hepfo usomye, ntabwo ndaza kugira ngo wenda igihe kitaza kuturenga, hari amagambo akomeye ari ahangamwe ukomeze usome. Maze ngo Yosiya igihe kiragera, maze igihe kiba kirekire, yibagirwa yuko burya birakwiye kugira ngo niba turi mu mirimo cyangwa se niba warizeye ukurikirane amagambo y'ubuhanuzi. Amagambo y'ubuhanuzi nyamara aza kuyibagirwa. Usomye hepfo yari yakoze imirimo myinshi, asoma imirimo ye yakoze imirimo myiza, yarwanye n'ibinyoma n'abitsinda. Ngo kino gihe natwe turi kurwana n'ibinyoma, turi kurwana n'amadini, turi kurwana n'ibigirwamana, arizo za dimanche, arizo za Noheli n'ibindi bimwe bitari muri Bibiliya. Ibi byose tubyita ibigirwamana, kuko ikintu cyose kitanditswe muri Bibiliya tucita igishushanyo cyangwa se ikintu cy'inzaduka kitari muri message. Ariyo mpamvu rero Yosiya nawe ibintu yakoze imirimo myiza, ariko ukomeje gusoma hepfo hano kuri 10 ukamanuka, urasanga Yosiya bitewe no kudakurikirana no kureba iby'igihe cy'Imana yarategetse, nuko Imana yateguye ubuhanuzi, yose igihe cyarageze, maze ngo ategura kugira ngo aje guhangana n'umwami w'Egiputa. Umwami wa Egiputa burya yari yarateguwe muri icyo gihe cya Yosiya kugira ngo abashe gucogoza imbaraga z'umwami w'i Babuloni. Namara kuzicogoza, noneho Isirayeli ikomeze itere intambwe cyangwa se ikomeze ikore
umurimo cyangwa se bakomeze bibere mu mudendezo wo kubaha Imana. Ariko ngo Yoseya ashoka yihuse vuba na bwangu maze ngo aja guhangana n'umwami wa Egiputa. Umwami wa Egiputa aramubwira ati nyamara ngo ntabwo ari weho ndi guhangana nawe, ahubwo ndi guhangana nyamara n'umwanzi wawe. Ukomeje gusoma hepfo ko barakubwira, maze ngo Yoseya ntabwo yumvisha amagambo umwami wa Egiputa yamubwiye, afata urugendo aragenda aje kurwana. Uko yagiye kurwana, uko Imana yari yavugiye muri uwo mwami wa Egiputa, amubwira ubutumwa bwerekeranye n'uko Imana yamutegetse, uko yari yateguye kugira ngo abe ari we urwanya umwami w'i Babuloni, acogoza imbaraga z'ab'i Babuloni kugira ngo Yerusalemu ikomeze itere intambwe, ikomeze igira imbaraga zo kubakwa. Maze ngo Yoseya aja kurwana mu gihe cy'Imana itari yamuha gahunda, akora iby'Imana itari yamutegeka, maze ngo abaguye hehe? Abaguye ku rugamba, nyamara arapfa biterwa nuko yari yihuse, nyamara ntiyategereza igihe cyo Imana yamutegekeye cyo kugira ngo atangire urugamba ari kurwana n'abamurwanya. Kandi ubu Imana yavugiye mu kanwa kuri muhanuzi w'Umwegiputa, nyamara amubwira ko atari wagambire kurwana nawe, kandi ko dafite gahunda yo kugira ngo amutere abo kugira ngo bakomeze buzuze iby'ubuhanuzi bwahanuwe nk'uko abahanuzi babihanuye. Ariko Yoseya ntabwo yaje kubyitaho, yaza kubikomeza. Ngo kino gihe bene data bashiki bacu, abantu benshi twamaze kwibagirwa, twamaze kurambirwa gutegereza umuntu wenshi. Abantu benshi bari kuje gukora ibyaha bakabihereza ku Mana. Umuntu yaza gusambana, umuntu yaje kurwana ati ni Imana niyo yari niyibizi. Umuntu yakwica isabato mbese none mbese nabigenza gute? Umuntu agahangara akica amategeko ati none se Imana nayo kwibizi nabigenza gute? Ibyo ni ibintu dukwiriye kwisuzuma, tukamenya ko kuza k'umwami wacu Yesu Kristo kwegereje, kandi ibihe ntibitugamburure kuko bamwe bashidikanyaga mu gihe cyo gutegereza, ntibizezwe n'ibyo babyiwe cyangwa se n'ibyo babonye amaso ku maso, abo bakarushaho gushidikanya. Unakomeje gusoma hariya mu gitabo cya Luka 7:18 hari amagambo yerekeye n'umukozi w'Imana Yohana Umubatiza. Yohana Umubatiza muzi yuko igihe cyarageze atangira guhamya yuko ibya Yesu Kristo ni wabaye ugutegura inzira y'umwami wacu Yesu Kristo, cyangwa se aho umwami Yesu avuga ko azabwiriza ubutumwa bwiza, kandi nani wowe namushize mu maze kugira ngo bashitse ibyahanuwe byose. Ariko ngo igihe ngo cyarageze ngo yinjira mu nzu ya gereza. Akimara kugera mu nzu ya gereza, usoma mu gitabo cya Luka aho ngaho, maze ngo atangira gutuma abone ko ubusharire bwaye bwinshi, ibihe bikomeje kumubera bibi, atuma abigishwa bamwe muje kubaza uwo muntu ndi kumva niba ari we Yesu niba ari we wavuze ko azaza, cyangwa se niba twategereza undi muntu. Hari abantu rero kino gihe bazi ngo hari ubundi butumwa tugomba kuzabwirizwa, bundi bugomba kudukura mu byaha, ariko nta bundi butumwa, nta yindi message twarayibonye, ni iyi ngiyi, ni amategeko y'Imana, nyamara nibiyahamya ariyo za Pasika, amateraniro y'Icenda. Niba rero uri kugambururwa n'ibihe bibi, wagera mu bibazo bigatuma wagirwa ko ari wo wahanuwe, ari wo butumwa bwahanuwe, cyangwa se ko ariyo message y'igihe dufite, menya ko igihe cawe kiri bugufi cyo gushira, nkuko inosi n'ijuru bizakora iki nabyo bigiye kuzashiraho bikayonga, bino byishingiro byose bikazingwa nkuko ikirago kizingwa nacyo. Imana itwongere imbaraga. Haleluya, Amen. nyamara Yohana akivuga gutyo, Yesu aravuga ati muje kumubwira ibyo mwitegereje n'ibyo mubonye. Rero hari abantu benshi tugera mu bibazo, twagera mu bigeragezo, tugahita twibagirwa yuko igihe kiri bugufi, tukibagirwa yuko igihe gisohoye, tukibagirwa yuko ibiba byose ari ibyo kuducura, nyamara bidusatiriza mu byiza, cyangwa se ari ibintu bidutebutsa yuko igihe cy'umukiza wacu gisohoye. Kuko niba bino bimenyetso byose turi kubibona, ukabona urukundo rw'abantu benshi rwarakonje, n'ubuhanuzi bwavuze ngo nimubibona muzamenye ko igihe kiri bugufi. Nimubona abantu batacumvira ababyeyi babo, muzamenye ko igihe kiri bugufi. Intambara niziba hirya no hino, abami ishanga nk'aho bitari rindi shanga,
byose twarabibonye ni ibintu bitwiteguza umuntu wese akaba ari umuntu ushitse imbere y'Imana. Ariko bitewe nuko ibihe biri kugenda bishatse nko kuba gutinda, abantu benshi maze gukora iki? Bamaze kugamburuzwa n'ibihe, abantu benshi maze kugamburuzwa n'ibigeragezo, abantu benshi bagamburujwe nuko babona ko igihe gishatse gutinda. Ariko nyamara gutinda k'umwami wacu Yesu Kristo nyamara nagakiza ku bana b'Imana. Niko nahangaha mu gitabo cya Petero ari kutubwira ko bije gusoma hepfo, gusa n'ugutinze kwe ni ukugira ngo gukenwa kwacu kurusheho kwiyongera. Uko wakwibaza ngo mbese igihe twizereye batubwira message batwigisha igihe batubwira ngo umwami Yesu aragarutse, azagaruka ryari? Ariko nkubwire ngo umwami Yesu araje bidatinze. Weho umaze kudamarara, weho umaze kwibagirwa, weho umaze guhinduka umugambanyi, wahindutse umurwanyi, wahindutse ugutukisha ubutumwa bwiza kwa inusi ya none. Baratubwiye ngo ni twebwe muco w'isi kandi turitabaza. Nitwe tukwiriye rero gukongeza iryo tabaza rigashirwa aharyo, kuko ibiva muri twe niko gakiza kagomba gukiza isi yose. Ariko abantu benshi kino gihe bamaze kugamburuzwa n'ibihe, byamaze kubabera ibihe bikomeye. Kandi mu by'ukuri utari umuntu ukomeye, utari umuntu ushikamye, ibihe bigomba kugamburuza. Kuko bene data bamwe bari kuduterana amasimati, wapi njewe ntakoze ku isabato ntabwo byashoboka, njewe ntakoze bino bintu ku munsi runaka ntabwo byashoboka. Ariko nkubwire ngo wewe uri kugamburuzwa n'ibihe, uri kugamburuzwa n'ubufaranga bugiye gusha bwakongoka, uri kugamburuzwa nuko ubona umwami Yesu asa nutinzeho gato. Nkubwire ngo Yesu ari ku rugi kandi Yesu ari bugufi. Niba utari witegura, niba utari wiyeza mu mutima, tangira wiyeze kugira ngo umwami Yesu azagusange nyamara uri umuntu ushikamye, cyangwa se uri umuntu uhagaze neza mu masezerano. 25 Kamata y'umurongo waho ni uwa mbere. Mwasomewe amagambo menshi, mwabwirijwe byinshi, byabariye abakobwa 10 bari bategereje umukwe, ariko ngo igihe gitinze umukwe arasinda. Amagambo Yesu yaciye ari guhereza ku itorero rye mu gihe cya nimugoroba, maze ngo abakobwa bamwe ngo basinzira n'ubupfu n'ubugoryi, barahunikira badafite amavuta mu mperezo muri bo, maze bibagirwa yuko kuza k'umwami Yesu kuzagera. Kwa kwibagirwa kwabo nico gihe cy'umwami Yesu yakoze iki? Nico gihe cy'umwami Yesu yaziye, maze araza. Abiteguye nibo bahagurutse bakongeza amatabaza yabo baramusanganira. Kuko itorero rya Kristo riri kwitegura kandi rifite imbaraga, rifite umucyo ukwiriye, riri kumurika hirya no hino kandi ryiteguye gusanganira umukwe. Ariko hari abantu benshi babapfapfa badafite amavuta mu mperezo. Iyo tubivuze gutyo rero, abakristo benshi baherezaga mu dini, ko iyo tuvuze mu dini abantu barishima ngo basubye inyuma baraguye. Ariko hariho bamwe muri twe namwe bameze nk'amagufa yumye, babandi bimereye gutyo batindiriye, batakimenya yuko umwami Yesu azagaruka. Gutegereza bararambiwe, ibigeragezo biri kubageraho, kwihakana umuremyi wabo bigatebuka kuri bo. Reka nkubwire ngo wewe urambiye gutegereza, wewe ugamburuwe n'ibihe, wewe ugamburuwe n'intambara, menya ngo igihe cyo gupfa kwawe, igihe cyo gutungurwa kwawe kirageze, igihe cyo kuyenga kwawe kirageze. Iki ni igihe cyo kuba maso. Bene data bashiki bacu, icyo gihe kikazadusanga buri muntu wese mu mahoro, kazadusanga twiteguye nk'uko umwami Imana yaje kudusezeranya. Rero ndabona dusatiriye amasaha meza yegereye umusozo. Wene data na mushitsi wacu uri mu rugendo, wirinde nanje nirinde, ube ufite amavuta mu mperezo, ntiwite kwa biriya bihe, kuko gutinda k'umwami wacu Yesu Kristo cyangwa se kwihangana kwe nyamara nagakiza kuri twebwe, nagakiza ku bana b'Imana. Imana twifuriza ko twese tugomba kuba duhagaze neza mu masezerano. Murabona nka kino gihe ibice biri mu matorero, abakozi b'Imana benshi barananiwe, bari kurwana ubwabo, abakristo bari kurwana ubwabo, abakristo ntibacumvira abayobozi babo, abakozi ntibacumvikana, intambara hirya no hino gusanga abantu bari gupfa ubusa, aho kugira ngo abantu bafashanye mu mpano, umukozi afashe umukozi mugenzi we, ugasanga abantu bari gusubiranamo bameze nk'ababandi bo Mose yakijije,
aravuga ati bene data ntabwo muzi yuko muri mu ntambara none namwe ahubwo mugeze aho kurwana ubwanyu. Baramuhindukiriye baravuga ati sha ninda kugiza umucamanza wacu. Uko niko natwe bikimeze kino gihe turimo. Icyo nico gihe cyo turimo natwe. Urabona umuntu yambaye neza, ukabona hirya no hino umuntu ufite Bibiliya ni umukozi w'Imana, undi ni umuhanuzi ari gusenga, ariko Imana yaje kutugenzura igasanga twajya ku rugero rushitse. Ariyo mpamvu kwihangana k'umwami wacu Yesu Kristo aragakiza kuri twe. Imana itegereje ko tugomba gushika, twaramuka dushitse neza, twaramuka dutunganye neza, umwami Yesu agaruka gushikira itorero rye. Kuko ntabwo Yesu agomba kuza kugira ngo wenda akujane wowe wenyine abandi bakiremerewe n'ibyaha. Imana yihanganye kugira ngo wenda bari batari bamenye ukuri, batari bamenya parole, na bene data bamwe bamaze kuba nka za nkokora zo mu butayu, babandi batarengaho kwegera imbere. Wenda Imana yihangana kugira ngo wenda barusheho gukora iki, barusheho wenda guhinduka, maze nabo bahagarare mu masezerano. Abasinzi wenda Imana ibihangane kugira ngo wenda bareke inzoga ho gakeya. Abandi bamaze guhindura imibiri yabo, Imana yategereje kugira ngo wenda bahinduke. Imana itegereje ko abanyamadini wenda muri bo umugeni uri mu madini yaza akabatizwa mu izina rya Yesu, akamenya amategeko cyangwa se akamenya ibyategetswe. Ibyo byose bategereje ko biriya bice biri ko mu matorero hirya no hino abantu benshi bamaze kwifuza ubukuru, undi yashaka icubahiro. Aho kugira ngo umuntu ateze itorero imbere, umuntu yumve ko itorero ryatera imbere, bwabuhanuzi kuvuga ngo abantu benshi ntabwo bazumvira ukuri, ahubwo abantu bazishimira ibibanezeza. Ibyo nibyo Yesu Kristo ategereje ko abantu tugomba kwisuzuma tukaba umuntu umwe. Uko nibuka ko hariya mu byakozwe n'intumwa hari kutubwira ngo abantu babaga hamwe mu mwanya umwe kandi bahujije umutima n'inama. Icyo nicyo cyatumye umwami Yesu abamanuriraho umwuka umeze nk'umuriro, maze bagiye gukora umurimo w'ibwirizabutumwa, bamwe baciye aha n'abandi bacaha, maze imirimo irakorwa, ubutumwa bugera i Roma, ubutumwa bugera hehe hirya no hino ku isi yose. Natwe tuza kuronka kumenya ubwo butumwa bwiza. Ariko bene data, wihangane utegereze ibigeragezo, intambara, amakuba ntazakugamburure gutegereza. Murabona nyaboneka intambara iyo zibaye nyinshi benshi barananirwa, ariko tube maso kugeza igihe cy'umwami Yesu azakora iki, azagarukira. Nkuko umuhinzi ategereza ngo imvura y'itumba n'imvura y'umuhindo, agategereza yihanganye, nkuko aba ariko natwe dutegereza kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo twihanganye. Imana imbaraga. Amen. Noneho ikibazo iwacu wibaze ngo mbeze utegereje gute, nanje ntegereje gute? Ese ntiwamaze kunanirwa? Ese ntiwamaze gucogora? Ese ntiwamaze kunanirwa n'ibigeragezo runaka? Ese ntiwamaze gucogozwa wenda n'amafaranga y'iki gihe cya none? Ariko ijambo ryatubwiye ngo isi n'ibirimo byose bigiye kuzayonga, bigiye kuzahinduka ubusa. Inzu yo wubatse nziza ya etaji, hari igihe Yesu agomba kuza utari wanayitahamo. Ibyo wakoze byinshi bitandukanye, hari igihe umwami Yesu agomba kugaruka utari wanabikoresha ibyo wagambiriye gukora. Yene no ku isi yose abantu bari guharanira iby'iyi si, abantu bari guharanira ibintu bidafite agaciro, aho guharanira ubutumwa cyangwa se aho guharanira ibanga ryo baje kubitswa, ari gutegereza umukiza wacu Yesu Kristo. Nyamara wihangane, kandi nanje nihangane kugeza igihe cy'umwami Yesu azakora iki, azagarukira. Urahirwa weho umwami Yesu agiye kuzagaruka, ukazaba nkaho mugaragu mwiza wategereje aho sebuja yagarukiye maze akamukingurira. Ijambo rivuga ati ngo azicara maze ngo amugaburire, maze ngo amuhereze ingororano cyangwa se amwiture akurikije uko yategereje. Nawe rero urategereje, nanjye ndategereje, ariko twibaze uburyo dutegereje. Dutegereje gute? Ntabwo dutegereje turi kurwana, dutegereje twaramaze kunamuka mu masezerano. Twibaze, undi wese yibaze, ntitube nkuriya mugabo witwa Sawuli wananiwe gutegereza igihe cyo gukomezwa,
aho kugira ngo umuntu ategereze igihe cyo guhabwamo ibyiza, icyo gihe cyaba cyenda gusohora maze akananizwa n'akantu gakeya gusa. Abisirayeli nabo barananiwe, ijambo rikatubwira no mu gitabo cyo kubara ngo abananiwe bose n'abantu bose babonye ko igihe kibaye kirekire cyane mu rugendo, ijambo riratubwiye ngo bose bashiriye mu butayu. Kandi ntabwo bibutse yuko imyaka bari bamaze mu Egiputa ko ariyo yari myinshi gusumba iriya myaka bari bamaze mu butayu. Iminsi bamariye mu Egiputa niyo yari myinshi cyane, ariko bari mu butayu bategereje, babona ko igihe kibaye kirekire, babona ko igihe gitinze, mu cyimbo cyo kwibuka aho Imana yabakuye ko ariho hari hamaze ariho hantu bari bahamariye imyaka myinshi. Nawe wibaze ngo mbese igihe wamaze upfisha ubusa mu madini kingana gute, igihe wamaze ukora imirimo yawe bwite yari ingana iki, wibaze n'igihe mbese gisigaye ni ikihe. Imana itwongera imbaraga. Mu materaniro twaganije bari kutubwira ngo Imana agakiza karatwegereje kuruta igihe twizere, igihe twizere ubutumwa bwiza. Nico navuga ko ari cyo gihe kirekire, ariko iki gihe dutegererejemo Kirisitu ndi kubona ko igihe kidusatiriye. Ntabwo mbizi, nawe ntabwo ubizi, ariko ibimenyetso byose tumaze kubibona. Ariyo mpamvu nawe nanje wirinde. Mu Baheburayo ari kutubwira ngo babandi banze kumvira Imana bose, ijambo ritubwira yuko bashiriye mu rugendo, bashiriye mu butayu. Ariko ntabwo nabyifuriza, ntabwo nabikwifuriza. Nifuza ko twese tugomba kuzagira mu gihugu cyo twasezeranijwe, ko tukacicaramo, tukakinezererwamo, aricyo gihugu cyo mu ijuru, ariyo Kanani yo mu mwuka, ariko ururembo Yesu Kristo yavuze ngo ngiye kubategurira, ariho hantu hari amazu yacu, hahandi twasezeranijwe ho kuzaba iteka ryose. Imana itwongere imbaraga. Abona amasaha agize Imana yaduhe gukoreramo arayangaya. Ni ijambo ryitwa gutegereza. Mwene data wirinde, nanje nirinde, kuko twasomye amagambo abanza. Ubwo icyo gihe kigomba kuzagera, kizadusange twese dufite amavuta mu mitima yacu, dufite imimuriko myiza, ariyo mirimo y'abera bagomba kuzaherekezwa nayo ubwo Yesu Kristo agomba kuzagaruka. Nanjye nibaze mu mbese amina. Amen. Imana ibaha umugisha, kandi Imana ibagirire neza. Amagambo Imana yashyizeho tutuganiho nayo ngayo. Bera b'Imana, ijambo ryitwa gutegereza. Umuntu wese muratubwiye ngo dutegereze twihanganye, kandi umuntu wese atiyandurisha n'iby'iki gihe kigoramye, kuko ibyo tugiye kwiyandurisha aho nabyo byose twumvishe ko bigiye kuzahinduka umuyonga, byose bigiye kuzasha, ibyishingiro byose, ibyo twiringiye byose bikazahinduka itazi, bikazahinduka ivu. Ariyo mpamvu dukwiriye kurushaho kuzirikana kwibera mu gakiza, kwibera mu ijambo ry'Imana, ntituzanamuke, ntituzasubira inyuma nk'uko abisi barimo gutegereza. Twebwe dukwiriye kurushaho kugira ngo dutegereze twihanganye, ubwo Umwami Yesu azagaruka tuzasangwe mu mahoro, tunasangwe mu ijambo ryo twasigiwe uhereye ku bahanuzi no ku ntumwa. Imana itwongera imbaraga kuri babandi bose turushijeho gutega amatwi kumva amagambo y'Imana, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Urakoze Mwami wacu Yesu Kristo, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana y'ubutumwa bwiza. Yesu, twari turi kwiganirira amagambo Mwami adufasha mu rugendo turimo. Data, amagambo yo gutegereza igihe ugomba kuzagarukira, kandi twihanganye, kuko igihe cyawe twarabyiwe ngo ntawe ukizi keretse wowe wenyine Mwami Yesu. Ngaho ubwo dutegereje kugaruka kwa Mwami Yesu, umuntu wese ategereje